Uraranganyije amaso mu bibaya n'imirambi by'ubuhinzi mu mirenge ya Kabari na Ndego yo mu karere ka Kayonza, ubona imirima yambaye ubusa, intabire zaranamye ku buryo wavuga ko umwanzuro wa mbere ari uko bagiye gutera imbuto. Nyamara siko biri, kuko bamaze umwaka wose badahinga bategereje ko imvura izagwa, none amaso akaba yaraheze mu kirere. Aba baturage bahora bacunganwa nuko ikirere kibasekera bagahinga, ariko bikarangira amasuka bayasubije mu nzu. Basobanura iby'iki kibazo baba bagaragaza agahinda ku maso, ndetse bamwe bakazamura imyenda bakereka umunyamakuru ko inda zabo zafatanye n'imigongo kubera inzara. Umusaza Semana Gerard y'imyaka 37 atuye mu mudugudu wa Gakenyeri mu kagari ka Rubamba mu murenge wa Kabare. Uyu ni umwe mu mirenge yibasiwe n'iki kibazo cy'amapfa mu karere ka Kayonza. Arasobanura ko bariho batariho. Iyi ni inzara ibyo bigatumbonanye nk'umuntu w'umusaza. None hari iki umuntu yakuramo se ngo cyarengera umuntu? Nese ritaka warije rikakuramutsa. Itaka gutunga umuntu nicyo urikuramo. Utafite icyo urikuramo se urumva wabaho? Ubu nta kintu kiri wawe mu nzu. Rwose ntacyo. Umukecuru Mukarunyana Flomina umaze imyaka 50 atuye muri uyu murenge wa Kabari, yumvikanisha ko amapfa yo muri iki gice cy'uburasirazuba ari akagaruka. We na bagenzi be bavuga ko kongera kurya bagasigaza bitazaturuka mu maboko yabo cyangwa ubushake bwabo. Dukunze kubura imvura. Kandi mutunzwe no guhinga? Dutunzwe no guhinga, ariko imyaka irabura tugasonza. Yewe ndaho gutyo, umerewe nabi gutyo ndaho gusa. 2022 nta mvura, 2023 tubona nyeya, nabwo nitweza, 2024 ho nta na gake nakaguye katumye dukura imyaka twe dufite mu nzu, turatera biherayo, biradukomereye n'inzara gusa dufite. Aba baturage bashingira ubuzima bwabo ku bikorwa by'ubuhinzi, abo munyamakuru yabashije kugeraho mu mirenge nka Kabari na Ndego, bamuhamirije ko kubwirirwa bakaburara bitakira umugani. Ni inzara umuntu arabwirirwa kanaburara. Ubu umuryango kangaye ku munsi? Hari nubwo utanabibona ukaburara. Ukaburara? Ukabwirirwa ukanaburara. Turashonje kabisa. Cyane rwose. Urabona mu masambu nta kintu kirimo. Nawe wabibonye ahantu wagiye unyura nta bishyimbo ubonye ko byumye, n'akagore kameze ubonye ko izuba rikamereye nabi. Aba baturage banenga bikomeye umushinga wa leta wo kuhira umaze imyaka myinshi muri iyi ntara y'uburasirazuba, nyamara ibikorwa byawo bikaba bitarabageraho. Akadufashije wenda bakatuzamura amazi bakatwuhirira, wenda n'udafite ubushobozi akayokora amafaranga y'ipfiriya akabasha kutubeshaho. Urabona hari ahepfo tuhafite inyanja, kandi iyo nyanja idufashije kuhira, bakuhira bakatuzanira ibikoresho twarya tugasanga nta kibazo dufite rwose. Haje ibikorwa bakaduha irigasiyo duhora dusaba. Hari ahepfo muri za Gakoma naho habarurwa muri Ndego hari ikiyaga, twakuhira bakaduha wenda na za moteri, abantu bahinga bakiteza imbere. Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi mu Rwanda itemera ko iki kibazo kiri mu ntara yose, yasubije Ijwi rya Amerika ko igisubizo cyatangwa n'inzego z'ibanze mu bice bigaragaramo abaturage bibasiwe n'ayo mapfa. Ijwi rya Amerika ryahamagaye kandi ryoherereza ubutumwa bwanditse umuyobozi w'akarere ka Kayonza ahagaragara abaturage bibasiwe cyane. Gusa Bwana Nyimazi John Bosco ukayobora ntacyo yigeze asubiza. Impuguke mu bukungu akaba anasobanukiwe iby'ubuhinzi bugezweho, Bihira Canisius anenga ubushobozi bw'inzego zishinzwe ubuhinzi mu Rwanda mu gufasha abaturage guhangana n'amapfa. Bagomba guhindura ubuyobozi bwa RAB, nicyo cyambere bagomba gukora. Ariko si ubona bavuga ngo ingengo y'imari 6% niyo bagenera umuhinzi. Wowe ubona ibyo bintu ari bizima, byagombye nibura kuba nka 20%. Ntabwo imvura ikenewe kuko hariya reba ikiyaga cya Muhazi, imirenge gikoraho y'Iburasirazuba niyo mu majyaruguru niyo muri Gasabo. Fata ikiyaga cya Mugesera, uteye utumashini ugakubuta amazi, wavomerera iyi zone yose kuva Rwamagana ukagenda ukagera Kayonza ukongera ukagera Ngoma. Fata noneho ubuyaga bwitwa bwa Nasho, bwa Ihema, hari ubuyaga burenga nka 20 ku buryo niyo wabuvomerera igihugu cyose ntabwo bwakama. Ntabwo twagomba gutegereza imvura. Uretse aha imvura imaze umwaka wose itagera ku butaka, hari n'ahandi muri aka karere imvura yaguye nabi bishoboka ku buryo bakiri mu itera, nyamara ahandi bari mu ibagara.
Aho ni nko mu bice bimwe na bimwe by'imirenge ya Murama na Rwinkwavu. Abo nabo ntibiringiye umusaruro muri iki gice cy'uburasirazuba, aho abahatuye babarizwa mu bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi kurusha ahandi mu gihugu. Igihugu cy'u Rwanda gishingira ubukungu bwacyo ku buhinzi n'ubworozi, ku buryo iyo habaye ubuke bw'umusaruro buhita bugira ingaruka zigaragara ku gihugu cyose. Imibare itangwa n'ikigo cy'igihugu cy'ibarushamibare yerekana ko hafi 65% by'Abanyarwanda batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi. Fulgence Hakizwera, Ijwi ry'Amerika, mu karere ka Kayonza.